ndifuza kugushyirira apareye mu menyo, amenyo bakayakora ahatari bakayashyira, murabyumva ute? oya pareye ayo wakanguriye pareye n'ayo menyo wayamanga njya kuyarya. aho None se Nzovu, reba imyaka ufite, hari umunsi utabyutse mu gitondo ufite inzara ushaka kurya? shabyihore inzara iraryana. None se nirya ritazakurya ariko bagukoreye amenyo wajya useka abantu bakagukunda? Nese bwo inzara ikuri ufite ayo menyo yakumarira iki? Wayarisha n'ibikomeye, ariko unazungu ureba ibyo kurya urya urafite akomeye, urumva wanayasekera umuntu akakugira imba akakugaburira. Ashabyihore nubwo waba ufite ibihanga rwose ntacyo bitwaye. Nkareka kurya inyama nkarya ibindi biryo nk'iby'abana batoya barya. Abana badafite amenyo ntibarya se. Nose Nzovu uko wabyukiye mu rugo rw'abandi kandi uri ikirara? Nuko bampamagaye aribo bampamagaye. Waje gukora iki? Waje gukora iki? Kubasura. Oya se. Nzovu, iyo ubona umaze imyaka ingahe uri muri filime biri official, duhereye muri Zirara Zishya? Zirara Zishya haranako 2007 harimo imyaka nka 19 hafi 20. Iyo ubona umaze imyaka na 19 ukaba ugikodesha uri mu nzu ya Nyiribyondo wirirwa imbere ya kamera ntibigutera isoni? Aiga reka nkubwire, reka aho hariya mpagusobanura zera filime twakinaga kera. Nta mafaranga yari arimo, urabona umubose yagira ucye akazi zanyuraga ku ma DVD, YouTube channel itaraza, tugatungwa ko filime yagurishijwe, akaba arimo n'abazipirata, mbese cyagiye nta mafaranga yari ariho twahe ni make umuntu yabonaga. Ariko ubu ahubwo ngo amafaranga atangiye kuzungu kubera ko YouTube channel isigaye ihemba. None se kankubaze, harimo mu bantu mwese mwakiniye muri Zirara Zishya, iyo ubonye haravuyemo umunyabwenge undi abandi mwese mwarabaye ubwangati, Sekaganda buretse nese Sekaganda ariwo tumusabiriza? None se Sekaganda yaje na nyuma yanyu, mwari umusitari kumurusha mwese avamo, uretse gato Sekaganda avamo, urumva abarusha ubwenge, niyo muntu w'umunyabwenge wari urimo, abandi mwese mwari ubushita. Niyo ubushita yize university naho, ndetse turagerageza kuba twarize primaire yonyine, nta secondaire nta university, ariko yize secondaire yiga university afite licence n'ubundi yabigiyemo ari umwarimu akora no kuri radio 10. Bwo rero ubwo impamvu kuko ari kubera kwiga kwiwe yakoze ama publicité no arakwa ama publicité ayimuteye akora ibintu byose. Niyo mpamvu uretse gato uravuze ngo ni wari umunyabwenge abandi mwarinjije. Nabo twisinjije, twavuze ati twebwe twize primaire, umuntu wize primaire ntabwo yanganya ubwenge n'umuntu wize university. None se Kanyobya, uretse gato Kanyobya ntiyari liyetena? Turengeye icyo gisirikare ari liyetena ntabyo nzi. Umusirikare n'umwarimu ni ikihe cya danje? Iyo musirikare no si urebye umwarimu uhembwa menshi. Neze Kanyobya yize amashuri yo muri Kongo, yize secondaire, yize yiga ari licence afite. None se mbwira, uretse gato gukora nka biriya Sekaganda akora bisaba kuba ufite lisansi? Bisaba amashuri. No so publicité nyarimo publicité bakora mu Cyongereza, nimba ntacyo nzi nayishobora se. Publicité bakora mu Cyongereza, urabona se harambwira ahantu uzi Sekaganda akora mu Cyongereza? Hari amagambo bakoresha mu Cyongereza. Muri Papa Sava bakoresha Icyongereza? Ni hehe uzi? Papa Sava ni filime. None se ziriya filime sizo zamugize igitangaza, hari ikindi kintu uzakora? Ama publicité ushaka gukora publicité ugasanga abagwaye miliyoni zigeze muri zingahe. Ni iyihe publicité uzi y'Icyongereza yigeze akora imwe? Icyongereza ko ashaka gukora n'ibindi kubera ko afite ubwenge, ari ku masoko nyine niyo babwira afite ubwenge, nta bwenge bufite, ntiyumva ko bifite birabivuze. Nibyo ngibyo akora ibindi kubera iki? Kuretse gato uramwe bakora ibindi kubera afite iki? Kubera afite ubwenge. Ariko nanone reka nkubwire muvandi, kuba afite amafaranga ndikukubaza icyambere ntabwo turyiwe saa sita, ntadutunze, ntabwo reka kubigifura tuganire Nzovu, reka tuganire tubibigifura. N'ibigifura n'undi ndi igifura. Oya impamvu tuganire ntubigifura unyumve. Nyemerera ko Sekaganda yabarushaga ubwenge. Ega mfite akazi kwa Gisiraje, we muhamagare vuba mana. Mwana bite?
Nzovu, Mm, none se reka nkubaze, mm. dore urashaje, imvi zitangiye kuza. Ntabwo ndasaza ngeze igihe kindi mwana kenza abakobwa banyita mwana mutoya Oya se, ndatereta nkatereta inkumi nkajyaho zikankunda. oya se. Erega buriya muvandi Ese Nzovu, gusaza ni mu mutwe. Nzovu, ujya utekereza ko nawe uzagira gutya mu gitondo ukaba nka Safi Madiba nawe ukarongorwa no mu diaspora mukajya mu Burayi cyangwa muri Amerika? Njyewe rero uwo muntu se mushaka mu diaspora, reka nigumire i Kigali nkomeze mbomore ngire gute aho nimba mu Masandini yarankatiye, ubu mfite undi bita Esther, nawe nimumarana amezi 2 nkumva atangiye kubizana yahuzu shaka undi. Abana bari he? Abana bari kwa nyina, mbafasha bari kwa nyina. Nzovu, wibuka kohereza amafaranga y'ishuri? Ni ukuri ko Imana yohereza n'ejo bundi nawe yohereje batangiye igihe Wohereje angahe? biterwa n'aho biga, bo biga ku kigo cya leta. Uzi ko leta yagabanyije amafaranga y'abanyeshuri hano i Kigali, ni makeya cyane. Angahe nyine? Noheje 12,000, ariko Sandrine we yishyurirwa n'umudiaspora, we yiga i Musanze, we bamwishyura 220. Oya se, ya buri gihembo? Buri gihembo. Ese Nzovu, ibi bintu n'ubundi ko akazi katagukijije ukareka, niba utaragura n'akabanza mu bya filime wabivuyemo ukajya kubera nk'umusirikare muri M23? Hari umusirikare mugufi wakwemera kireka ngiye mu bamayimayi? Nta musirikare uba mugufi ujya mu gisirikare. Wowe ukajya mu bamayimayi nk'uko wari ubivuze, bose ntibareshya nawe? Abamayimayi ngiye umwana wo kwa Musinga najya mu bamayimayi. None se kandi wabivuze, none se ugiye wabamayimayi, none se bamayimayi zingana nawe? Oya, ntabwo najya mu bamayimayi, ngiye nubwo ndi mugufi ndi imfura. Ndabizi kuri imfura, ariko nyine urumva ubaye mayimayi. Burya reka nze nkubwire rero Nzovu, urumva ko nakwemera urabona mayimayi, urabona wemeye kumwe ugafata risk, ni byiza uko uzi ko mayimayi mureshya, noneho ukajya kuba mayimayi ugafunga umwuka, urukumva? Hariya mayimayi zibazi haba amabuye y'agaciro. Ubwo se amabuye y'agaciro nagiye batarankubitira y'umutwe? Iryo si ni nubwo keretse akurasha aryamye, ubwo si ryagufata gute ko yajya kunyura hejuru? Yaryamye akandangiza. Oya, nta ibi by'amafilime. Ubwo utekereza ko hari umuntu wakurasa ahagaze isasu rikagufata keretse acuritse umututu hasi? So ntabwo yakurasa, niyo mpamvu mayimayi batajya. Yandasa gute nsanzwe nturanye n'ubutaka? Ntabwo yashyikiye. Urakoze cyane rero, jya muri mayimayi kandi nkugiriye inama kuko na filime nta kintu zigeze zikumarira wallahi. Nubundi filime nubundi ntabwo ngiye ngikina filime hano, nkora ibintu by'ibiganiro kandi nta kibazo, birantunze bikantunze. Ariko nyine twapanga ukambuka muri Kongo ukajya ahantu bita Gacayi cyangwa Warikare, ukajya mu bamayimayi, wavanayo nk'ibiro nka 20 bya zahabu, ukaba umuhiru, ukaba nka Coach Gael. Nibyo Coach Gael we ndarengana. Nzagumana ubukene bwanjye, ntabwo najya hariya hantu. tugakohereza imurenge ukajya mu bantu bita Banyintu. Banyintu toka satani, njyewe nikundira abanyamurenge. None se nkoze ubuntu uzabaze, urumva? Ubuntu udafitanye isano na Bitakwira? Ntawe nzi izina rya Yesu. Umuntu nta nunzi, uwo ngo ntawe nzi. Bitakwira niwe. Bitakwira umva ko yitwa ngo ni Bigwi. Ni Bitakwira niwe mayimayi mukuru. Umugabo bamureba. Niko Nzovu, wowe niba wumva urabona ibintu byose ni ugufata risk, ni ugufata imyanzuro ikomeye, sibyo? Ni ukuri kw'Imana Kongo buri ifite ubutunzi bukamije, sibyo? Nzagumana ubw'iwacu mu Rwanda hano i Kigali burahagije. Ushaka wareka tugakora deal ugahita nkohereza mu bamayimayi. Rero uzabanza ujyayo, nzaza ngusangayo. Njyewe rero buriya nanajyayo. Uzajye rero. Abapfu rero ni bantu ki? Abapfu rero ni abantu uko wavuze ngo uresha gutyo neza muraresha. Nzajya mu bareshya nko kwa Musinga.
umwana arimo kunyita ngo bebe da. nemeze Yendi sibyo bebe. Hano umwana wo mu mabosi ngo ndi bebe da. ariko Yendi bebe bebe. Urabona ndeshya nawe? Ngo bebe da. Umwana warimo kunyita ngo bebe. ni kadogo neza Bebe. namubaze Nzovu. bana Yendi bebe. yabonye akabebe Rero waweza bazo kuvuga mwese munyicisha icyaka. mbese Nzovu arabeshye Hano i Kigali imvura imeze nabi, inyota iki. umwana arakwitegereza ati bebe Rero ukuntu angana ko kana nimba murimo kureba hano. Hagara kure ntugwe. Umwana warimo kwita ngo bebe. umwana w'imyaka 2 imana ntishoboka. Ntazi ko mubyaye. Yes, uri kwenda bebe. Who is bebe? mbese Nzovu Oui. Reka duhamagare obe. icyo gitekerezo uracyanze Bebe abantu. Reka tubareke tugiye gukora ikiganiro. sawa Nzovu Ubushize nyina Bamuhamagaye bitangara kuma pe. bavuga ngo ugiye kunyohereza amafaranga ndategereza ndaheba. ariko se bebe wakwitabye umwana Ye ntago ndi bebe. Ahubwo ndi vie bar. sawa bebe Bebe. Nsabasanga Imana ikomeze ibarinde tuzasubira. sawa Nzovu nawe kuri nzovu Ari mperutse guseka kera pe. ni ukuri nzovu ndabona rero mudashaka no kunkandaho reka nigendere nanjye bazashimisha ubu mwankanzeho nkaguma Bebe. Yehe Godefani. nose mwampaye impamvu ituma nguma guys mumurebe icoroshe Ngewe gemu zawe zansize intuze mugani wawe nuko ababiri gitwifashe. mumurebe icoroshe godefata Ko nizo zari zikaze rata.